Amakuru mu by'ukuri yatangajwe nyuma gato yuko Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yegukanye intsinzi ya manda ya kabiri y'imyaka itanu. N'amatora kandi Perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yasezeranyijemo abanyekongo bose ko ngagomba gutangiza intambara yeruye ku gihugu cy'u Rwanda. Yageze naho avuga ko ashobora kurasa ku murwa mukuru Kigali ngo yihagarariye hariya mu mujyi wa Goma. Ibyo rero koko yatangiye kubishyira mu bikorwa. Amakuru mashya agiye hanze tugiye gukomeza tukugezaho nuko ngo abarwanyi benshi ba Wazalendo ndetse na FDL bari gushyirwa ku mipaka ihuza u Rwanda na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo rero nibyo tugiye kuba tugarukaho gatanu kuri gatanu muri iyi nkuru yacu. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, nkwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubonera ku gihe inkuru zacu. Nta kindi usabwa ni ukureba aho hasi handitse subscribe, amakuru yose ukajya ukomeza kuyabonera ku gihe. Nongera no kubifuriza umwaka mushya muhire w'2024, muzahahe muronke kandi mubonemo ibyo mwifuza byose. N'abarwanyi ba Wazalendo baturutse muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo barimo gusukwa ku bwinshi ku mashyamba ahuza u Rwanda na Kongo. Hakaba hakekwa ko iki gihugu gishaka gutangiza kuko intambara yeruye, kikanifashisha noneho muri iyo ntambara aba barwanyi. Amakuru haravuga ko indege y'intambara ngo mu bice byo muri teritwari ya Shabunda ngo yagiye itunda ba Wazalendo ibajyana mu bice bya teritwari ya Warungu ndetse na Uvira. Waganiriye n'iki gitangazamakuru dukesha aya makuru turimo tukugezaho yemeje ko aya makuru yo kwegerezwa imipaka y'u Rwanda ariyo. Ati Wazalendo rwose na FDLR barimo kuvanwa muri teritwari za Shabunda, bati bakajanwa muri Warungu ahari ibice bihana imipaka n'igihugu cy'u Rwanda. Taha rero rwose kuva ku munsi w'ejo bakomeje kwarunda aba barwanyi kandi rwose bari kubahashyira ku bwinshi. Aba barwanyi ngo ubwo bagezwaga muri ibyo bice ngo bahawe imyenda ya FRDC bahabwa imbunda nkuko iki gitangazamakuru n'ubundi dukesha aya makuru cyakomeje kibitangaza. Aya makuru nibutsa kamenyekanye mu gihe kuri iki cyumweru komisiyo y'amatora muri Congo Seni yemeje ko Tshisekedi ariwe perezida watowe ndetse agira n'amajwi menshi cyane, dore ko yagize 73.34% akurikirwa na Moise Katumbi Chapwe wagize 18 n'abandi benshi bari munsi y'amajwi 5.1%. Ni mu gihe kandi uyu perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo watorewe kuyobora iki gihugu cy'abaturanyi aherutse gutangaza ko ingabo ze zishobora kurasa muri Kigali zibereye i Goma. Ndetse rero icyo gihe yagize ati M23 niyibesha, ati ikongera gufata akandi gace gato cyane gusa cyangwa se ikaba yarasa isasu rimwe ku mujyi wa Goma. Icyo gihe ako kanya nzahita nsaba inteko nshinga amategeko maze bamuha uburenganzira noneho nangize intambara yeruye ku gihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe yanunzemo ati ingabo za Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo zifite ubushobozi budasanzwe, tuzarasa Kigali twicariye i Goma. Nyamara rero uyu Tshilombo watangaje ibi byose ndibutsa ko abarwanyi ba M23 bakomeje kwigarurira ibice byinshi ndetse noneho umujyi wa Sake n'uwa Goma biri hafi no gufatwa. Tshisekedi ntarashyira mu bikorwa ibyo yasezeranyije abo banyekongo. Kuri ubu M23 imaze gufata ibindi bice byinshi biri mu nkengero za Sake, aho ndetse amakuru ahari yemeza ko M23 iri mu birometero 4 byonyine ubundi kinjira muri uyu mujyi wa Sake ufatwa nk'amarembo y'umujyi wa Goma. Nguko rero uko byifashe, Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yongeye kwemeza ko ashaka gutangiza intambara ndetse no ku munsi w'ejo ubwo yari amaze gutorwa. Ni mu ijambo rishimira abaturage bamutoye yongeye kwibutsa ko icyo bamutoreye ngagomba kugikora ndetse ababwira ko ari amahirwe na wabonye yo gutangiza iyo ntambara. Perezida Félix Antoine Tshisekedi yatorewe kongera kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe cy'iyindi myaka itanu ku majwi 73%. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi baravuga ko batemera ibyavuye muri ayo matora, bagasaba ko asubirwamo ku bindi bisobanuro. Ndatumiye muri kino kiganiro Cedric Muyoboke, ni umunyamategeko akaba n'umusesenguzi yamamaje Perezida Félix Tshisekedi muri Kivu y'Epfo. Aravuga yuko amatora agomba gusubirwamo, nje navuga yuko ari amatakira ngoyi kuko nta ngingo zifatika bagaragaza z'uko ayo matora yasubirwamo cyangwa bagira icyo banenga ayo matora yabaye.
duhereye ku mahame atatu agenga amatora harimo ihamwe rya transparence ngira ngo ayo matora yabaye muri transparence mwarabibonye abantu bose bari bafite indorerezi abatemwe cyangwa se n'izindi ndorerezi zigenga ndetse zirimo n'iz'ibihugu by'amahanga cyangwa se imiryango mpuzamahanga iyo ugiye kureba ku ihame rya inclusivité abantu bose bemerewe gutora ntawabujijwe ngenzi wari ufite impamvu ye bwite cyangwa se impamvu nini ifatika yatumye adatora ngo urwaye n'ibindi iyo ugiye mu rindi hame rya des élections apaisées ubona byarabaye mu mutekano hirya no hino niyo hagiye habone gutuje duke duke natumwe dushoboka ariko kenshi urebye muri rusange habayeho umutekano rero kuvuga yuko aya matora atakurikije amategeko kwabari kubigiza nkana cyangwa se kubeshya nicyo dutuma navuze ngo ni amatakirano iyo urebye uko Tshisekedi yatowe ni ibintu bigaragara byumvikana kandi n'abasesenguzi bari barabivuze iyo urebye nko mu ntara y'aho Katanga aho Katumba atambuka usanga Felix yari afite amajwi ari munsi ya 20 ugasanga Katumba yari afite amajwi 90 arenga wagera mu ntara ya Kalemi ugasanga kuko aho niho Kabila akomoka Kabila akaba asa n'aho muri opposition kandi ashyikiye bucece Katumbi usanga naho Katumbi yari hejuru cyane mu manota 90 wabo yari afite 16 gutyo wajya muri Maniema iwabo wa undi mupoza witwa Matata Ponyo nawe ugasanga nuko ariko mu ntara zinshi zitandukanye zirimo intara ya Sud-Kivu twebwe ariyo twatoreyemo ari naho tuwinyereka za Uvira usanga baramutoye 93% karenga wagera muri za Beni Butembo hehe aho hose ugasanga bagiye bamutora niyo bagaragaza igishushanyo mbonera ubona intara nyinshi uretse izo navuze baragiye batora Tshisekedi ku rugero rwa 90% ibyo ngo bazasubira amatora ntiyakurikije amategeko naba nomba ari ukwigiza nkana ntugupfa kuvuga ko ibyo basanzwe bavuga babuze icyo bavuga ariko rero uravuga ngo hari indorerezi zabonye ko amatora yagenze neza ndibuka bukeye amatora abaye Arikepiskopi wa Kinshasa Cardinal Fridolin Bongo yavuze yuko amatora karakajagari gakabije kateguwe neza urashaka kumbwira yuko nyuma y'aya matora nyuma y'iribarurwa ry'amatora yahinduye imvugo abona amagambo bavuga badafite bihamya ngo akajagari kateguwe kari gakabije wenda no mufunda avuga gusubikana abantu baje kwinjira mu magambo muri biro y'amatora ariko nta nakimwe agaragaza ngo avuge ati dore habaye kwiba hije runaka dore umuntu wibyereka tumuhe gafata afungwe ibyo ni imvugo zivugwa gusa za zindi zo muri opposition cyangwa se z'abandi badashyigikiye ubutegetsi ariko nta gihamya nakimwe aho cyagaragaye hatoya bafatanya amashine wenda bagiye babafunga kuko bitari bikurikije amategeko ni nk'umuntu umwe nka babiri ariko ntabwo twavuga ngo matora yose ntiyagenze neza mukanya wambwiraga yuko muri utu duce twa Beni yatowe neza ukavuga uti mu majyaruguru muri Kivu ya ruguru Perezida Tshisekedi yaratowe muri Kivu y'epfo aho namwamamaje yaratowe tujye mu majyaruguru ahavugwa intambara imaze iminsi nubwo naho ngaho mu majyepfo naho hari ubwicanyi n'intambara itavugwa ariko ihari mu majyaruguru bamutoye bate ko bamwe batandatoye kandi bari mu ntambara ikigero cyo kumutora kingana gite bamutoye ku rugero rurenga 70% iyo urebye za Beni ndetse barabwije muri za 90 erega izi ntambara iyo ubona ntabwo twavuga ngo niwe waziteye cyangwa se ngo niwe nyirabayazana ngo izi ntambara yaje azisanga yego yasezeranije abantu bazagerageza kuzimaraho kandi n'ubu navuga yuko agerageza iyo urebye icyo yabyise etat de siege ashyiraho guverineri militaire n'ubu ngubu ingabo zirahari ziragerageza kurwana ibyo ngibyo ni ibintu iyo rero abaturage bituma bamwumva yuko agerageza kubikora kandi koko nyine arabikora naje nabivuga hano muri Sud Kivu hari ingabo zihari hirya no hino ibiba hirya no hino mu ntambara bakomeza kurwana bagira bati niyo twavuga ngo ingabo ntizishoboye cyangwa se ntikore icyo dushaka ariko mu by'ukuri navuga yuko bamutoye kandi bumvise yuko ntabwo batagize umwe kumuhaye amahirwe kugira ngo bazarebe n'imiri imyanda y'imyaka itanu iri imbere azongera kandi kongera gutorwa cyangwa se kongera azongera kandi kugira icyo akora mu kurwanya iyo ntambara yugarije ayo maprovensi nari
mu rwego rwo kurwanya iyo ntambara uvuga yiyamamaza ndetse arangiza kwiyamamaza ko yavuze yuko yifuza kuzayirangiza bibaye ngombwa ashojeje intambara ku Rwanda ayo magambo yo ubu ngubu na magambo azakirwa mu bikorwa na magambo yaragamije kwiyamamaza gusa mwebwe mu bantu bamushyigikiye bamwamamaje muyafata mute no ayo magambo akoresha sinashobora kumubwira ngo mvuge ngo bazabishyira mu bikorwa cyangwa bazabishyira mu bikorwa ni wese ukurikije nuko yavuze yaravuze ngo bazasaba imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko urumva yabivuze gutyo nawe azasaba wenda simbizi nimba azabisaba cyangwa nimba atazabisaba ni umukuru w'igihugu arigenga kandi afite uko abitekereza azabikora ariko mu by'ukuri ku buryo azayimara byo bigaragara icya mbere njyewe namugira inama cyangwa natekereza ni kuzakomeza gufatanya n'abaturage bamutoye bakitandukanya n'iyo mitwe yitwaje intwaro iri mu duce dutandukanye ndetse akareba ukuntu yasubira mu gisirikare cyo agakora za resitaje n'ibindi kugira ngo babashe guhangana n'icyo cyorezo cy'intambara kigize igihe kandi kigenda kigaruka kugira ngo habe amahoro arambye kandi akomeye abantu bakumva muri kano kanya uturi ku munsi w'ubunani mu misozi miremire ya Murenge bakuzi bazi na ministri wamamaje ministri Gisaro uyu munsi w'ubunani urababwira yuko noneho bari buburye bakawizihiza nta nkomyi nta muntu uje kubatera nababwira ngo niba uke batuje nta muntu uza kubatera kuko atarije ubwinga babatera cyangwa atarije uruhare rubarinda ariko icyo nababwira ni uko twakongera rwose gushyigikira ubutegetsi buhari tukongera tukabuha amahirwe tugakomeza guhangana n'iyo mitwe tuvuze ibatera twitandukanya n'intambara izo ari zo zose ziturutse mu buryo ubwo ari bwo bwose duharanira amahoro kandi dukorana n'ubutegetsi buhari kugira ngo tubashe kugira icyo twageraho ahubwo tutabwiyopoza uvuga iki ku bwicanyi buheruka kubera mu Burundi igatumba buvugwa ko bwakozwe n'abantu bari baturutse mu gihugu cyanyu hakurya iyo ngiyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birashoboka kuko hano hariho inyeshyamba zirwanya ubutegetsi bw'u Burundi hano muri Kongo zirahari zitwa Red Tabara nazo zayoboje kariya gace k'iwacu misozi miremire ya Murenge izo zirahari birashoboka kuko zakwambuka zikeneye guhungabanya umutekano ubundi kuko bivugwa nyine mu makuru cyangwa se mu marezo sosiyo ibyo nabyo birashoboka birababaje kwica abantu hirya no hino bica abantu za Murenge bica abantu za Mirembwe n'ahandi aho bari dutabara tuyabajwe n'abo bantu bapfuye Burundi kimwe n'ahandi nyine kuko nyine nari ndi kuzo Mirembwe n'ahandi abo bantu bapfuye Burundi nta kindi twabwira imiryango yabo ni ukwihangana no gukomeza twifatanyije nabo muri makeya muri ako kababaro barimo Cedric Muyoboke umunyamategeko umusheshenguzi uri mu bamamaje president Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ndagushimiye cyane kuba kakanyuhaye ijwi rya Amerika kandi nkifurije umwaka mushya muhire murakoze Venuste Shimana natwe tubifurije umwaka w'amatanuki uzababere muhire uko mwaka mwakwitwe ifurije